This is Police FC versus Rayon. What the fuck is that, man? ibintu byose birushaho kugenda bimera neza cyane. Peno bayitera hejuru, abantu 5,000 mudukurikiye mukanda like ndetse na subscribe. Abantu 5,000 mudukurikiye mukanda like ndetse na subscribe. Reka nze turebe abantu 5,000 mudukurikiye mukanda like. Reka nze turebe hejuru Lague tera hejuru, Lague itakure, Lague bombo, Lague itakure, yababa, Lague aita hejuru, Lague nawe aita hejuru, mani shobora byose, ibintu birakaze. Ibintu birakomeye kwizera Olivier kwizera Gishweka akaba ari Olivier ugiye gutera ino peno. Reka nze turebe Olivier kwizera nene Olivier kwizera kino penalty. Mumeze neza, reka nizere ko mwese mwamaze gukanda like na subscribe kabisa. Mukanda like kuzera like igihumbi kabisa. Reka nze turebe Joachim, reka nze turebe Vininho nane Joachim Vininho kuri rokoke yiwe terekamo. Uyu ni muzee wa kazi Ibra da Kabra 7,700 mukanda like kabisa. Na subscribe mukanda like na subscribe. Rero reka nze mbabwire murebe iyo link irapiniza aho hejuru. Buri muntu wese uri kureba hano akanda like na subscribe. Akanda kuri iyo link napinize. Izindi zose penalite zose tugiye kuzinyuzaho. Amashusho yamaze kuhagera kabisa. Murebe iyo link napiniza aho hejuru. Buri wese ayikande subscribe, penalite zirahari nziza cyane. Reka nze turebe ino munakanda like munakanda subscribe. Reka nane kiri kabisa mukanda like ndetse na subscribe. Ubundi ibintu byose birushaho kugenda bimera neza cyane. Abantu 9,000 abantu 9,000 mukanda subscribe. Abantu 9,000 mukanda subscribe kabisa. Ibintu byakaze byakomeye. Reka nze turebe Isa Yakubu pato. What the fuck? Poto. It's Rwanda Official TV. Rwanda Info Official. It's Rwanda Info Official. It's Rwanda Info Official.
mwese kabisa mwese murebe iyo link mwakanze murebe iyo link muyikande subscribe kabisa iyo kopi ninze reka nze turebe niba faringanya yiterekamo akaba ariyo mahirwe ya nyuma yo gusezerera ikipe ya polisi reka nze turebe faringanya reka nze turebe niba faringanya terekamo reka nze turebe faringanya afite ubwoba faringanya go Rayon Sport